Shalom, Kristo Yesu akuzwe. Turi ku wa kabiri tariki ya 12 kwezi kwa gatatu 2024. Turahimbaza abatagatifu Yustina, Yosefina na Teofano. Abizihiza abazina babo mbifurije umunsi mwiza. Isomo rya mbere turisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli umutwe wa 47 umurongo wa mbere kugeza ku wa 9 n'umurongo wa 12. Igihe Uhoraho yari wambonekera, umuntu wanyoboraga aranjyana no ku muryango w'ingoro, nuko mbona amazi yavubukaga munsi y'igitabo cy'umuryango w'ingoro aherekera mu burasirazuba, uko ingoro nyine yarebaga mu burasirazuba. Ayo mazi yatembaga agana iburyo bw'ingoro akanyura mu majyepfo y'urutambiro. Uwo muntu aransohokana anyujije ku irembo mu irembo ryo mu majyaruguru, anambagiza aho hanze kugeza ku irembo ryo hanze ryarebaga mu burasirazuba. Ndebye mbona ya mazi atemba agana iburyo. Ubwo wa muntu agenda yerekeje mu burasirazuba, apima imikono 1000 akoresheje umugozi yari afite mu ntoki, hanyuma aranjyana aranyambutsa ya mazi yangeraga ku bugombambari. Arongera apima indi mikono 1000 ari nako anyambutsa ya mazi yangeraga noneho mu mavi. Arakomeza apima indi mikono 1000 anyambutsa ya mazi yangeraga mu rukenyerero, hanyuma apima indi mikono 1000 noneho ya mazi ababaye umugezi agishoboye kwambuka, kuko amazi yari yariyongereye aba maremare, aba mbese uruzi rutavogerwa. Nuko arambwira ati, mwana w'umuntu urabibonye se? Hanyuma aranjyana no ku nkombe y'umugezi. Igihe mpindukiye mbona ku nkombe zombi z'umugezi hari ibiti byinshi cyane. Wa muntu arambwira atari amazi aratemba agana mu ntara y'iburasirazuba, akamanukira muri Araba maze akiroha mu nyanja y'umunyu. Yamara kuyirohamo, amazi yayo agahinduka meza. Ikinyabuzima cyose kizaba kiraho uwo mugezi unyura kizabaho. Amafi azaba menshi cyane, kuko ayo mazi yinjiye aho ayo ahasanze aba meza. Kuko aho ayo mazi yinjiye ayo ahasanze aba meza, n'ubuzima buzasagambe aho uwo mugezi uzanyura hose. Ku nkombe zombi z'umugezi hazamera amoko yose y'ibiti byera imbuto ziribwa, amababi yabyo ntazigera arabirana n'imbuto zabyo ntizizahundura. Bizajya bihora byera buri kwezi babikesha aya mazi avubuka mu ngoro. Imbuto zabyo barazirya n'amababi yayo amababi bakayakuramo umuti. Ni ijambo ry'Imana. Jya mbona ba mukerarugendo bava iyo Gihera bakaza bakajya ku mazi bakicara bakanezerwa bakariha amafaranga menshi kugira ngo barebe amazi, abazi koga bakoga. Kenshi abantu batangarira amazi ariko ntibatangarira uwayaremye, batangarira kuyogamo ariko ntibashima Imana. Aya mazi yanyubukije batisimu ukuntu tutayiha agaciro, ukuntu umuntu abatizwa akikora umunsi mukuru bikaba birarangiye ukaziberaho ntutarabatijwe. Byanyubukije kandi ukuntu abantu bahora n'inyota, abantu benshi bakajya mu kabari bakanywa ariko ntibigire ubwoba bashira inyota. Ndetse no mu bihe bikomeye nk'ibya COVID utubari twabaga dufite amasaha yo gufungura, abantu bakabona ko ari ikintu gikomeye bakwiriye kutabura mu buzima bwabo. Ariko se aya mazi y'abantu urarikira ukayanywa ntuhage? Kuki utibuka batisimu wahawe ugahabwa ubugingo bwa Kristo ukozwa ugasukurwa, kandi Kristo akaguha amazi uzanywa ntuzongere kugira inyota bibaho?
wese akwiye kwibuka batisimuye akibuka kandi ko amazi twuhagira tukavaho umwanda wose. Bavandimwe, batisimu twahawe twavumbye guhora tuyizirikana, maze tukazirikana ko tugomba kuba beza ntiturangwe n'umwanda. Iyo umuntu yagiye ku rugendo agakaraba, araruhuka, aratuza, aratekana, yumva amerewe neza umubiri wose. Ese ujya wemera ko Imana igusukura? Ese ujya wemera ko Kristo ashobora kuguha ubuzima bushya akoresheje amazi ya batisimu? Ese ujya uzirikana ko wabatijwe? Ereka kwitwa izina rya kabiri byonyine ntacyo byaba bikumariye utazirikana ko wabatijwe. Kristo rero yadusezeranije yuko aya mazi avubuka mu ngoro ari amazi avura, ari amazi atuma umuntu amera neza, ibiti bikera imbuto, abantu bakarya bakaryoherwa bagatunga bagatunganirwa. Ibyo byose bishushanya amazi ya batisimu twahawe azatugeza mu bwami bw'ijuru, kuko twahindutse abana b'Imana ikunda ku buryo bwimazeyo, kandi tugahora dusukurwa umunsi ku munsi. Muvandimwe, ibuka batisimu yawe maze ubeho nk'uko wabihamagariwe. Turazirikana kandi Zaburi ya 45, Uhoraho umugaba w'ingabo ari kumwe natwe, ntazigera adutererana. Na Ivanjili ntagatifu turayisanga kwa Yohana umutwe wa 5, umurongo wa 1 kugeza kuri 16. Muri icyo gihe haba umunsi mukuru w'Abayahudi, Yesu aboneza ajya i Yerusalemu. Aho i Yerusalemu hafi y'irembo ry'intama hari icyuzi cyitwa Betesida mu Giheburayi, kikagira amabaraza 5. Muri ayo mabaraza hari haryamye abarwayi batabarika, barimo impumyi, abacumbagurika n'ibirema, bose bategereje uko amazi yibirindura. Kuko rimwe na rimwe umumarayika yamanukaga muri icyo cyuzi akabirindura amazi, maze utanze abandi kuyajyamo akimara kubirinduka agakira indwara arwaye iyo ari yo yose. Aho ngaho rero hari umuntu wari umaranye ubumuga imyaka 38. Yesu abonye uwo murwayi aryamye, amenya ko igihe cye amaze igihe kirekire arwaye, aramubaza ati, urashaka gukira? Umurwayi aramusubiza ati, mubyeyi, singira umuntu njugunya mu cyuzi igihe amazi yibirinduye, iyo ngerageje kujyamo nsanga undi yamanukiyemo. Yesu aramubwira ati, haguruka ufate ingobyi yawe maze ugende. Ako kanya uwo muntu arakira, yegura ingobyi ye aragenda. Uwo munsi hari ku isabato, Abayahudi babwira uwakijijwe bati, none se umunsi ni umunsi w'isabato, nta burenganzira ufite bwo kwikorera ingobyi yawe? Arabasubiza ati, uwankijije niwe wambwiye ngo nimfate ingobyi yanjye maze ngende. Baramubaza bati, uwo muntu ninde wakubwiye ngo ufate ingobyi yawe ugende? Ariko uwakijijwe ntiyari azi uwamukijije uwo ari we, kuko Yesu yari yigendeye mu kivunge cy'abantu benshi bari aho. Hanyuma Yesu amusanga mu ngoro aramubwira ati, dore wakize ntuzongere gucumura ukundi, ejo utazagubwaho n'icyago kiruta icya mbere. Nuko uwo munsi aragenda abwira Abayahudi ko ari Yesu wamukijije. Iyo iba impamvu yatumye Abayahudi batoteza Yesu, kuko ngo ibyo yabikoraga ku munsi w'isabato. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Turabona abantu benshi bababaye bagana Yesu. Kuri Yesu nta kwa mbere, nta kwa kabiri, nta kwa gatandatu, nta sabato. Iminsi yose ni iyo gukunda. Yesu ashishikajwe no kugira neza no gufasha abantu. Impamvu abarwayi banyuranye bavuye impande zose, barwaye uburwayi butandukanye, bamwikubita imbere. Uyu munsi ari imbere y'umuntu umaze imyaka 38 arwaye. Itangaje, Yesu amugeraho aramubaza ngo, urashaka ko ngukorera iki? Umuntu yakwita Yesu umushinyaguzi, ariko Yesu ntajya akiza umuntu utabigizemo uruhare. Hari abantu bashaka kugira ibyiza ntacyo bakora.
umuntu akifuza urugo rwiza ariko ntacyo akora ari umunebwe ataha bukeye arara mu kabari afite urundi rugo ariko aho utaha ugasanga kuhagera bagutekeye neza bakusasiye neza wese wakoze iki ubundi ibintu byose udafitemo uruhare ni ukwiye no kubibona kuko ni ukwiba Yezu rero urashaka kugukorera iki muvandimwe unyumva Yezu arakubaza Mariya Karoli Stefano Bugingo urashaka kugukorera iki ntabwo mbizi ukora icyo ushaka abantu babwiriza ati njye ntabyo nzi ukora ibyo wumva buryo utazi icyo ushaka ushobora no kukigeraho Yezu arakubaza ati wowe kanaka nyira kanaka urashaka kugukorera iki arongera ati mpa amafaranga bavandimwe buri wese arebe ese nkeneye iki kuri Yezu uyu murwayi kandi yahise atekereza Yezu agahinda ke ndetse nyagasani ugira ngo ngira nushyira muri aya mazi reka da umubwira agahinda ke Yezu arakumva Yezu turashaka gukira ati cyane rwose utari koze singira umuntu umfasha amubwira ibye byose hanyuma Yezu aramukiza ako kanya afata ingobyi yawe wigendere Yezu yadukijije dufata ingobyi tukagenda twemye tunezerewe ariko ngo hari ku isabato abandi bagenzura Yezu babandi batajya bashima babandi bashaka impamvu kandi abantu mu buzima turabahorana uzabaho iruhande rwe barahari hari abantu baro bakugenzura batagushinzwe hari abantu bakugenzura ngo babone impamvu yo kugusebya hari abantu bakugenzura ngo batuke Imana abo bantu nabo bagenzuraga Yezu ngo nta burenganzira afite bwo gukiza umuntu ku isabato ariko muratekereza umuntu umaze imyaka 38 urwaye nyagasani pakugira umutima urenga imbibi z'abantu urenga ibyo abantu bishyiriyeho kugira ngo batagira neza wakijijwe ntiyarazi Yezu ariko ni ijambo yose yamubwiye ati uherukira mu gucumura Yezu yamukijije umubiri ariko n'umutima yamukijije ibyo nibyo ashaka gukora mu mateka yawe aragukiza ku mubiri akagukiza no ku mutima Yezu rero nyuma yaje kugira aramwiyereka uyu muntu ati wanyijije niwe wambwiye ngo nkore ibi fata ingobyi yanjye nigendere Yezu agukijije uhinduka ugira ukwigenga ntabwo agifite ubwoba bw'amubaza ngo kuki ngo umuntu agukije ku isabato kuko imyaka 38 ubabara none umunsi umwe watangiye kwishima abantu barakubaza impamvu wishimye bavandimwe tugire umutima aho kwikorera amategeko tubeho mu rukundo nyagasani akube hafi abigufashemo ugire urwo rukundo rwe kandi umugisha we uguhoreho urakabaho sakimana data na mwana